Kandi Tycoon ari mu bantu bazi ubwenge, arusha n'ubwenge Gasuku, ariko Tycoon Ese ubwenge arivangira. bupima ute wo? Ariko ni ukuvuga ngo ntabwo ari kuvuga kuri buri nguni na buri kantu, ntabwo aba ari abantu bo kuvugwaho. Baramurenze. Kujya tureke no kuvuga ngo kumurenga, mbona bakubura buri nguni, bavuga ngo yaje ari umukarani, akaba ageze kuri rwa rwego rwo kuba afite Benz agendamo, undi agitega akamoto, akaba afite ngo buri kantu ati wabyumvishe, undi agikodesha kamera. Urumva ibyo ngibyo? Urumva ko buri kantu yamusize. Yaramusize. Ntabwo yagombye guhita areba ibyo nkabera urabareka. Wabyumvishe? Yego. Urabareka, kuko buriya abantu bakize cyane, abantu bakize ku isi abenshi ntabwo bije ngo barangize amashuri. Sibyo? Yego. None rero uze kuza Buri kantu se niyize? Buri kantu yarize? Inde? Buri kantu yarize. Kujya, ariko ntabwo yigeze yiga muri université. Ariko siyo, tuvugije ukuri, uriya mugabo nawe arivangira. Hirya. Musiga bari bakoreye ikiganiro nyine, ni nubwo nyine gifite views 400, ariko n'ubu batuye, tuvugisha ukuri, ntabwo biriya bintu ari byo pe. Mwana w'umwanya ahagaze ubwo rero twaba tuvuga ko wari uzanye Musinga na Tycoon, ibya byose byari ngombwa kubyongeramo. Oya.